ngo yutamba hafi njyewe mba naramanutse nkajya ikuzimu, ariko waje kurwanira kandi uranesha. Zamura Imana icyubahiro nanone. Haleluya, haleluya. Ngo imigambi yawe rero si nk'iy'abantu, ndetse n'imbaraga si nk'izabo. Haleluya, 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 haleluya. Yesu nashimwe cyane. Dushime Imana kuri mugoroba nanone. Yesu nashimwe. Haleluya, haleluya. Ya nukuri nkomeje kubakunda, ariko mwihangane muze kugabanya, ntimukomeze gutuma bakunda cyane. Haleluya, ntibirenga. Yesu nashimwe. Haleluya, haleluya. Karenyiza wenda sinari nakavuze kanavuge, ndumva ntacyo bintwaye, ke ndumva namwe ntacyo bibatwara. Haleluya, haleluya. Naje ngize hariya nzamuka, ntebye ahantu ugiye kujya, ntangira gutekereza ndavuga ahantu iri terano ngiyemo ni bwoko ki noneho. Haleluya. Nimunge nimunanseke nawe wabitekereza. Yesu nashimwe. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Nabyibajije ndabona none se iri teraniro ryo ku cyumweru, wenda mu bigize njya nteranira ahantu hatandukanye mu Jomba, ariko ku cyumweru ntabwo nsanzwe nteranira mu itorero ritoya. Ariko uyu munsi byantunguye kandi ubw'Imana. Yesu nashimwe. Yari yampaye amakuru ku iteraniro ndi bujyemo, ariko maze kubona ahantu ngiye kwinjira, nuko nese nibagirwa iherefurirwa nagize, nibagirwa n'icyo umwuka wambwiye, ndabangoya nshobora kuba nibeshye, ashobora kuba atarahaga. Haleluya. Yesu nashimwe. Ariko ndashima Imana ko arahangaha. Haleluya. Urebeye inyuma uko inzu imeze yo kwinjiramo, ni ukuri ntabwo uyu mwuka uhari wawutekereza. Haleluya. Nta nubwo wakwizera ko uhagirira ibihe. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Haleluya, haleluya, haleluya. Rero nashimye Imana nkurikije amagambo yose numviye aha. Haleluya. N'ababwiriza bose numvise. Hari igihe ujya mu rusengero rugari, mu minsi yashize hari umushumba wanumbiye mu itorero ahantu mu Bugesera, ahantu bita kuri Arete. Byarantunguye abantu kugira ngo ugere ku gatuti, nase mbabwiye ngo bazahashyira abamotari byibuze moto igenda mu rusengero kugira umuntu agereyo vuba. Kugira ngo ugere ku gatuti bivuga ngo bigutwara umwanya munini, bivuze ngo urusengero ni runini kandi runasa neza, ariko iyo urugeze ntabwo nahakumbura. Ntabwo nahakumbura. Nukuri kuva icyo gihe sindasubiraho, kandi bamamagaze n'inshuro zigera nko muri 3, ariko sinahakumbura. Imana basange nabo. Uzi impamvu mbivuze? Hari ahantu winjira ukavuga ngo aha hantu nshingiye ku bintu bigaragara umwuka ataraguhishurira, ukavuga ngo biragaragara ko Imana aba bantu bashyigikiye, ariko wageramo wahamagara imbaraga z'Imana, washakisha ikirere cy'umwuka ukakibura. Ariko hari n'ahandi hantu ugera, wahagera warebesha amaso uzanye umwuka ataramanuka, wareba nanone ugasanga ibihe byiza ukora nturi kubibona. Ariko Imana yaza umwuka yamanuka, ibihe byiza ukumva biraje ukabyakira. Zamura Imana icyo nanone. Haleluya. Ndishimye Imana kubana namwe, nibyo ndari ndimo mvuga kuri mugoroba. Haleluya. Imana ubundi iba mu bantu. Yesu nashimye. Ku muntu umwe cyangwa babiri Imana ihari ntacyo bitwaye. Hari ibintu abantu bahinduye muri iyi minsi. Ijambo riravuga ngo babiri cyangwa batatu bateranye bahuje umutima, Imana iri kumwe nabo. Bahuje umutima babikuyeho, bagira babiri cyangwa batatu bateranye, ariko hari igihe baterana badahuje umutima, Imana ikabihorera. Haleluya. Turashima Imana rero ko hano hari abarenze batatu. Haleluya. Bahuje umutima, Imana ikabihorera. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Hari igihe ujya mu iteraniro ukumva abantu babizi, ukumva biranga we, ukumva umuririmbyi usanzwe azi kuririmba yatera indirimbo ukumva biranze.
umucuranzi uzi gucuranga yacuranga ukumva biranze. Hari aho byigeze kuba ndavani kandi ntabwo muhuje umutima ikintu ndi kubona cyo. Ikibazo si umucuranzi, ahubwo ikibazo ntabwo muhuje umutima. Umuntu ubizi arabyibagirwa we. Haleluya. Reka mfate Bibiliya tuvuge ijambo ry'Imana. Ndumva ntacyo bitwaye. Haleluya. Mfasha tujye muri Danieli ibice 3:20. Oya. Amen. Ikigenzi nuko twemereye Imana ikabana natwe tukumva dutunganye mu mutima. Imana iramanuka igakora imirimo. Dusoma mu izina rya Yesu. Danieli 3:24. Uwo mwanya umwami Nebukadinezari aratangara, ahaguruka n'ingoga abaza abajyanama bati, harya ntitwajugunye abantu 3 baboshywe? Baramusubiza bati, ni koko nyagasani. Arababwira ati, dore ndareba abantu 4 babohowe bagenda mu muriro hagati, kandi ntacyo babaye. Ariko ku ishusho y'uwa 4 irasa n'iy'umwana w'Imana. Ndekera Imana guhumugisha. Haleluya. Zamuri Imana icyubahiro ry'Imana. Atangajwe n'iki? Aravuga ngo twajugunyemo abantu 3 bameze bati baboshye, bari baboshye kandi baboshye cyane. Twabajugunyemo kandi banaboshye. Banza wumve. Hari igihe kandi unaboshye umaze kugerayo. Haleluya. Aravuga ngo umuntu ujugunye kandi anaboshye, ngo umuntu ukwegereye ngo biragora kujugunywa noneho wongeho no kuboha. Abantu bajugunywe kandi banaboshye, ngo nukorangije aratangara avuga ngo ndabonamo abantu noneho bagize bate babohowe, kandi ndabona umuntu wa 4 arasa n'umwana w'Imana. Zamura Imana icyubahiro. Ngo ahamagaye mu muriro. Umva ikintu gitangaje kandi gishimishije. Mu muriro harongera hasohokamo 3. Amen. Mbwira umuntu ukwegereye ngo uwa 4 aracyategereje ngo akubohore nawe. Uwa 4 yararindiriye ngo nawe azakubohore. Umunsi wabashwe nawe azakubohore. Haleluya. Satani aracyaboha abantu. Satani aracyafite abo yaboshye. Ariko uwa 4 yarahagumye araharindirira. Aravuga ngo nubwo iri tanura rya none nkuyemo abantu bajugunywemo nk'abanana babohoye, hari abandi nanone baboshye nanone bazagarukamo. Reka marindire nabo nzababohore. Zamura Imana icyubahiro niba ubyumvise. Buri muntu ukwegereye ngo akira kubohorwa. Haleluya. Kuko umuntu ushingiye ahantu wavukiye ukareba igisekuru cy'iwanyu, ukareba uburyo babayeho, ugatekereza ko batize, ugatekereza ko ntacyo bagezeho, ukareba n'uyu munsi urasanga koko hariho kubohwa kandi gukomeye. Ariko Yesu arabohora abantu bajugunywe. Haleluya. Kandi bari mu itanura ry'umuriro ngo arababohora. Zamura Imana icyubahiro nanone. Yohana 11 dusome dore kuri 40. Ihute dukomeze. Haleluya. Turimo turavuga ijambo kubohorwa. Yesu nashimwe. Nta muntu wakubohora. Ibyakuboshye nta muntu wabikubohora. Uzabikubwira azaba kubeshya. Ariko Yesu yo yaje asiga kubohoye. Haleluya. Yesu nashimwe. Urareba mu muryango ukomokamo ugasanga nta wigeze ashingirwa ngo akore ubukwe, ugasanga bose byaranze. Warangiza ukiyakira ukavuga n'ubundi nuko byatumereye, ukavuga n'ubundi nuko tubayeho, ukabona ibintu byacu. Oya, ntabwo ari ibintu byanyu, ntabwo ari ibintu byanyu, ahubwo ni Satani waboshye. Haleluya. Yesu akubohora. Yesu nashimwe cyane. Nta bintu byo kwiyakira ngo tuvuga ngo n'ubundi ibyo ngo ni wacu nuko ngo nuko oya, uko byakomeje biba. Bari baboshye ntibamenye ikibabohora, ntibageraho kubohokera. Bagezeho kubohokera. Ntabwo bigomba kuba ariko bikomeza. Wowe nubohoke ugende ubohoke.
ibintu bihinduke, hari ibindi bintu bishya. Niba watagiraga ubukwe ugenda ugira ubukwe, kuko ibintu byahindutse, bizamenyekana ko Haleluya, haleluya. ko hari ibintu byahindutse. Haleluya. Abandi bagiye barwara indwara zidasobanutse ngo basanzwe barwara amaso. Oya, basanzwe bayarwara, ariko wowe ntusanzwe ugomba kuyarwara. Haleluya. Abandi basanzwe bayarwaye nibyo, kuko baracyabashe ntibamenye aho kubohokera, ariko wowe wagezeho kubohokera, nubohoke, ntuzigere uyarwara, kuko nta hame rihari, nta n'itegeko rihari. Soma. Dusoma mu izina rya Yesu. Yesu aramubwira ati, nakubwiye nti niwizera uri bubone ubwiza bw'Imana. Baramubwira ngo sinakubwiye ko niwizera uri bubone ubwiza bw'Imana, ngo umuntu ukwegereye ngo izere gusa urabona ubwiza bw'Imana. Haleluya. Kwizera byonyine. Komeza. Nuko bakuraho igitare, Yesu ararama aravuga ati, data, ndagushimiye kuko unyumvise. Haleluya. Ngo nuko bagira bati, bakuraho igitare, ngo umuntu ukwegereye ngo Yesu icyo atari buze gukora ni icyo, ntabwo ari buze kurwana n'ibitare. Nta mwanya bifitiye, umwanya wo kurwana n'ibitare ntabwo awufite. Hari ababyegetseho baranabikuraho, abo babishyizeho bagomba kuza bakabikuraho. Yesu icyamuzanye ni ukuvuga gusa, ntabwo icyamuzanye ari guhirika ibitare. Yego. Ubwanjye nari nzi yuko unyumva iteka, ariko bivugiye kubw'abantu bangose ngo bizere yuko ari wowe wantumye. Haleluya. Umva ijambo ryiza kandi rikomeye. Abavuga ngo ku bwanjye nari nsanzwe mbizi ko usanzwe unyumva, ariko nanone mbivugiye ku bw'aba bantu bangose. Mbwira umuntu ukwegereye ngo hari ibyo Imana igiye gukora ku bw'abantu bagukikije, ku bw'abantu baguhanze amaso, ku bw'abantu bakureba, ku bw'abantu. Haleluya. Komeza. Amaze kuvuga ibyo arangurura ijwi rirenga ati, Lazaro sohoka. Ngo amaze kuvuga ibyo arangurura ijwi rirenga ngo Lazaro sohoka. Uwari upfuye arasohoka azingazingiwe mu myenda, amaguru n'amaboko, n'igitambaro gipfutse mu maso ye. Yesu arababwira ati, nimumuhambure mumureke agende. Amen. Zamura Imana icyubahiro. Haleluya, haleluya. Yicara Imana iguhe umugisha. Ndumva tugiye gusenga. Haleluya. Uyu ni umugoroba wo gusenga, kandi mu bintu nkunda Yesu nashimwe. Haleluya. Nkora ibintu byinshi ariko hari ibintu nkunda kurusha ibindi. Yesu nashimwe. Iyo bibaye ngombwa ndahanura, niyo bibaye ngombwa ndaririmba. Yesu nashimwe. Haleluya, haleluya. Yesu nashimwe cyane, ariko ari byiza cyane kurushaho ndabwiriza. Haleluya. Iyo bibaye byiza kurenga ibyo ndasenga. Yesu nashimwe cyane. Iyo nsenze numva binejeje, iyo nsenze numva hari ahandi hantu ndimo kwinjira, numva ari byo bihe byiza. Haleluya. Bibiliya iratubwiye ngo iri jambo ntabwo ngiye kuribwiriza, ahubwo tugiye kurisengeramo. Yesu nashimwe cyane. Tangira utekereze neza ukuri ubwiza bw'Imana, wumva aho ukwiye kubohoka, urebe karande aho zakuzengereje, urebe karande aho zikugejeje, urebe ubuzima bwawe, urebe uko byagiye bigenda, urebe uyu munsi uko bimeze. Nurangiza turaba. Haleluya. Nanjye ndabangeza aho gusengera, duhaguruke dusenge Imana. Haleluya. Ijambo riratubwiye ngo nuko Yesu arangije aravuga ngo arahamagara, aravuga ngo icyanzanye ni uguhamagara. Aravuga ngo Lazaro ngaho sohoka. Lazaro ngo nuko arabyuka, amaze kubyuka arabyuka. Yesu nashimwe cyane. Mbwira umuntu ukwegereye ngo kubyuka ko wabyutse. Haleluya. Kubyuka ko wabyutse. Wabyutse kubyuka. Haleluya. Yutabyuka nuba waje hano, yutabyuka nuba wicaye ahangaha. Kubyuka ko rero wabyutse. Ngo nuko maze kubyuka, ngo nuko Lazaro arahaguruka. Mumbwire ngo no guhaguruka wahagurutse. Kuko
ngo abona azingazingiwe mu mwenda, asanga araboshye amaguru n'amaboko, asanga yari akwiye kuba arimo kugenda, ariko ntabwo ari bugende kuko aracyaboshye. Nubwo yabyutse ariko aracyaboshye, nubwo yahagurutse ariko aracyaboshye. Aravuga ngo hasigaye kimwe, hasigaye kubohoka. Haleluya! Hasigaye iki? Hasigaye kubohoka. Kubohoka byo birimo itegeko. Arabategeka, arababwira ngo noneho nimumubohore. Ndavuze ngo nimumubohore. Igihe yabohewe kirahagije. Noneho uyu munsi akwiye kubohoka. Igihe yamaze abana n'abadayimoni yaraboswe, akwiye kubohoka. Igihe yamaze abwirwa ubukwe ntibube, akwiye kubohoka bukaba. Igihe yamaze atekereza akazi akakabwirwa ntikabe, akwiye kubohoka akinjira mu kazi. Arabangwa igihe gishize ni kirekire, none akwiye kubohoka. Haleluya. Zabumanjiro ni bubyumvishe. Cyubahiro n'ishimwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tugiye guhaguruka dusenga Imana. Ndumva tugiye gusenga Imana. Nimuhaguruke, nimuhaguruke. Tugiye gusenga Imana kuko uyu ni umwanya wo kubohoka. Ni umwanya wo kugira gute? Wo kubohoka. Amaguru yawe abohoke, umutima wawe ubohoke, ibitekerezo byawe bibohoke, akazi kawe kabohoke. Ibintu byawe hari ibintu byanze, hari ibintu byanze. Tugiye guhamagara imyambaro wagombaga kwambara nk'uko abandi bambara, ariko hari ahantu iri, hari ahantu yazirikiwe. Oya, ntabwo ari uko imyenda batakidoda, si uko ku isoko idahari. Oya, ahubwo nirimo kukugeraho, igomba kukugeraho. Haleluya. Amina. Igomba kugira gute? Igomba kukugeraho. Haleluya. Yesu ategeke. Yesu ategeke. Ibintu byawe biboshye bibohowe. Hari ibintu byinshi byaboshye, birabohwa, birabohwa. Turiyakira. Ndagira ngo mubwire itangazo, mubwire ngo ntukiyakire ngo uvuge ngo nibyo birasanzwe. Wibimenyera, wibyemera, ahubwo avuga ngo Yesu aza kumubohora. Haleluya. Imana y'amahoro, Imana ishobora byose, Imana yo kwizerwa, Imana yo kwiringirwa, Data wa twese mwiza. Uyu mugoroba turabizi ko usanzwe kumva, turabizi ko usanzwe wumva gusenga kwacu. None Mwami, hari igitumye twongera kuguhamagara, hari igitumye twongera kuguhamagara, hari igitumye twongera kuguhamagara. Hari ubukwe wavuze ariko ntiburasohora, ubwo nutanga itegeko ryo kubohoka. Hari akazi wabuze, Mwami Imana nyir'ingabo, uyu mugoroba turakabohoje. Haleluya. Turabohoza akazi, Izina rya Yesu. turabohoza akazi, Izina rya Yesu. turabohoza akazi, turabohoza akazi. Reka abantu bakira akazi, reka abantu bakira akazi, reka abantu bakira akazi. Mwami Imana nyir'ibigwi, muri uyu mugoroba tubohoje ubukwe, tubohoje ubukwe. Reka abantu bakira ubukwe, reka twakire ubukwe, reka bakire ubukwe mu izina rya Yesu. Turabohora, turabohora, turabohora. Karande z'imiryango zakurikiranye amaraso, abantu barwara indwara zikurikirana amaraso, zikurikirana imiryango. Turabohora ubwo buzima bwabo, turabohora imibereho yabo mu izina rya Yesu. Haleluya. Yesu nukore deliverance mu buzima bw'abakobwa, nukore deliverance mu buzima bw'abakobwa. Nuhere ku birenge, mu mitambukire yabo,
mu migendere yabo data wa twese ugere mu bitekerezo byabo ugere ku munwa wabo mu mivugire yabo data wa twese mu mitima yabo data wa twese uhabe ubohora ababyeyi mu ngo zabo ukora imana turasenze dusengere umubyeyi ufite uyu mwuka umukurikirana uyu mwuka umugendaho uyu mwuka w'abadayimoni uyu mwuka w'abazimu uyu mwuka wa karande uyu mwuka ushaka kumuteza ubuhumyi uyu mwuka ufatanye amaso uyu mwuka turawunanije turirukana iyi sereri mu izina rya Yesu tubohoye ubuzima ibyishimo yakira ibyishimo twanze uburwayi bw'imitsi izina rya tazinizevo tokide ereposire tarabiniza fosire turavunagurira ihembe izina rya Yesu turavunagurira ihembe izina rya Yesu mu izina rya Yesu ibikanu nibikomere mu izina rya Yesu turagushimiye Yesu turagushimye mwami tuguhaye icyubahiro tukuzamuriye amaboko icyubahiro nigikomeze kuba icyawe kandi tugushimiye mwami tugushimiye abantu bose ugire neza muri iyi minsi tugushimiye ibyo kurya utanze mu izina rya Yesu Kristo data wa twese mwiza data nyir'ingabo Imana data nyir'ibihe Imana ishobora byose uri Imana y'imbaraga uri Imana y'urukundo uri Imana Talabistazevo, oteki enevo, alabonestazevo, oteki ezevo, binizapo, teki enezevo, to olobestaze ezevo. Oh, data wa twese turagushimiye. Tugushimiye kurinda kwe gukomeye. Yesu tugushimiye kukuweho umwuka w'urupfu mu izina rya Yesu Kristo tugushimiye gutanza ubuzima kandi muri iyi myaka wongeye tugushimiye ko uyitanzemo ubugingo tugushimiye ko uyitanzemo agakiza tugushimiye ko uyitanzemo gukomera tugushimiye ko uyitanzemo kugubwa neza turagushimye himbazwa mwami uhawe icyubahiro Yesu turagushimiye mwami Imana tuguhaye icyubahiro Yesu nuhabwe icyubahiro uri Imana ishobora byose uri Imana ihambaye ibiganza n'ibyakira umugisha ibiganza n'ibyakira umugisha Yesu Kristo la bistanzevo otekinezevo otekine iyi kado turayibohoye iyi kado yatinze mu nzira turayibohoye iyi kado nubwo yatinze mu nzira ariko uyu munsi turayibohoye mu izina rya Yesu turagushimiye turaguhimbaje mwami Imana data nyir'ingabo Imana tuguhaye icyubahiro tugushimiye kugira neza kwawe tugushimiye gukora kwawe ndagushimiye Kristo mushimiye ko umushumba atarabinistaze erebonetakinezemo obestazi ere posita ala beneta